Muraho neza, ni Umuhoza Keti. Mumaze kumenyera ko mbagezaho ibiganiro byiza kandi bitandukanye ku nkuru z'urukundo, cyane cyane ku bubatsi ingo. Maze iminsi abantu benshi b'ingeri zitandukanye bambaza niba kunyara cyangwa kunyaza bibaho, n'uburyo abagabo babikora bakaba ari byo bituma abagore babo batanyara mu gihe cyo gutera akabariro. Bamwe barabaza ati: "Ese kunyara bivugwa mu mibonano mpuzabitsina hari aho bihuriye no kunyara inkari zisanzwe?" Abandi bakabaza ati: "Niba bibaho, twakora iki ngo natwe bitubeho?" Uyu munsi rero, cyane cyane ku bagabo, ngiye kubereka uburyo cyangwa uko mwakora kugira ngo mubashe kunyaza abagore banyu maze amavangingo aboneke. Icya mbere, ku mugabo hari ibintu agomba kwirinda kugira ngo abashe kunyaza neza umugore we. Ubundi umugabo ugiye kunyaza umugore, icya mbere agomba kurinda igitsina cye kugwa, kandi akamenya neza igihe umugore we arangiriza, kuko bimufasha kugenzura umuvuduko we. N'umugabo yakumva agiye kurangiza mbere y'umugore, agashaka uburyo niba arimo arakorera imbere mu gitsina cy'umugore, ahita ashaka uburyo akuramo igitsina. Iki ni igitsina cy'umugabo. Niba arimo arakorera mo imbere, ahita ashaka uburyo akuramo gahoro gahoro adakuye umugore muri mood yari arimo, maze agakorera inyuma, anyaza, akoza kuri rugongo, azamura buhoro buhoro. Tuvuge niba umugabo arimo aranyaza, iki ni igitsina, agira gutya. Ikintu cya mbere, ufata uyu mutwe iyo urimo uranyaza umugore wawe. Ni kuri wa wundi wakuye igitsina cye mu cy'umugore kuko yumvaga agiye guhita arangiza kandi umugore atararangiza. Ikintu ukora rero, uhita ukoresha uyu mutwe w'igitsina, cyane cyane no ku mwenge w'igitsina, ukajya ukoza kuri rugongo buhoro buhoro, umanura, wongera uzamura gake gake. Iyo rero uri umugabo urimo urakorera inyuma, urimo uranyaza umugore wawe kwa kundi buhoro buhoro, uhita ushaka uburyo umanura cya gitsina cyawe udakuye umugore wawe muri mood, ubundi ugahita ukorera ku mwenge w'igitsina cy'umugore. Urugero, iki ni igitsina cy'umugore. Ntabwo we mugabo uhita uza ngo winjizemo. Iyo winjijemo, byanze bikunze uhita urangiza. Ahubwo ikintu ukora, ukoresha uyu mutwe w'igitsina, ukajya ushyira ku mwenge w'igitsina cy'umugore kugira ngo udahita urangiza. Ntiwinjizemo, nturenze kandi n'umutwe, ugakoresha umutwe gusa. Ibyo bihita bigufasha kongera gutuma udahita urangiza ako kanya kandi umugore atararangiza. Iyo ubashije rero kugenzura ibyo navuze hejuru, gutuma igitsina cyawe kitagwa, kumenya umugore wawe igihe arangiriza, urumva uhita umenya n'uburyo unyaza neza umugore wawe. Kunyaza rero, ukora ufata igitsina cyawe w'umugabo, ukajya ukoza kuri rugongo kugira ngo umugore wawe wazanye amavangingo. Ukoreshaho umutwe, ukajya unyaza, umanura nk'uko nari nabivuze, buhoro buhoro. Noneho uko umugore wawe ataka biguha umuvuduko ugenderaho, ukamenya niba uko ari gutaka niba biri butume wihuta ugira vuba vuba cyangwa niba ugenza gahoro gahoro. Ibyo rero bigatuma umugore atangira kuzana ububobere mu gitsina, kandi uko ugenda ukomeza ubikora bituma umugore yirekura, akaba aribwo asohora amavangingo ashyushye aturuka mu myanya ndangagitsina. Icyo rero nicyo gituma umugore azana amavangingo. Ku bagabo bibazaga niba kunyara bibaho koko ku mugore, iyo ubigenje gutyo bituma umugore yirekura akazana amavangingo. Ikindi nanone, mwabazaga uburyo mwabikoramo mwanyaza abagore banyu, nuko ubigenza nk'uko nabivuze hejuru. Ku bagore rero nabo, kugira ngo bazane amavangingo biterwa n'abagabo. Ikindi kandi, ku bagore badafite amavangingo, babona ko umugabo wabo aba yakoreye, yagerageje agakora ibishoboka byose ngo arebe ko umugore yazana amavangingo, uramutse ufite ikibazo cyo kutazana amavangingo watugana. No ku bagabo. Bafite ikibazo cyo kugira igitsina gitoya, ntibabashe gushimisha abagore babo, kuko hari abagabo benshi bagira igitsina gitoya, no kunyaza abagore bikabananira, kandi umugore afite amavangingo. Mwese rero mwatugana mufite ibyo bibazo bitandukanye, tubafitiye abadogiteri b'inzobere babafasha, maze mukabasha kumera neza mu ngo zanyu, mukabasha gushimishanya mu gihe muri cya gikorwa cy'abantu bakuru, muri cya cyumba cyiza cyanyu muba mwateguye. Mwaduhamagara rero kuri izi nimero mureba hasi kugira ngo tubahuze n'abadogiteri b'inzobere maze babafashe. Murakoze, mwari muri kumwe n'Umuhoza Keti. Imana ikomeze ibane namwe.